zimanguri abantu b'abazunguzayi babaciye mu mahanga bakaba batakirimo bose baragiye burundu. Nuko bakora ibintu bitajyanye. Uraho ugiye kuryama ukabona umuntu akuzaniye inkweto. Inkweto wayikoresha iki muri ako kanya? Waba ugiye kurya saa sita ukabona umuntu akuzaniye ishuka. Iryo shuka wayikoresha iki muri ako kanya ugiye kurya? Gusa nawe wayirya. Waba ubyutse mu gitondo ukabona umuntu akuzaniye ibintu nabyo utamenye ukuntu bimeze. Ukabona umuntu akomanze dodododo timuragura muragura, ukaba uvuye kuzana uvuye kwipimisha kwa muganga ukisuzumisha, waba ukigera mu nzu utagiye kurya ya miti, umuntu akaza akadodora dodododo timuragura muragura. Ese nagurisha iki? Ndagurisha imiti ya Kinyarwanda. Iyo niyo mpamvu gahunda ya Leta yabaciye ikabaca burundu, kubera ukuntu bitwara mu bihe bitajyanye. Bajya bakora ikintu kigende neza, kijyane mbese n'igihe cyacyo. Nimba ukeneye ubyutse mu gitondo bakuzanira umugati n'icyayi, saa sita bakuzanire sentire, bakuzanire n'akandi kantu gafata mu nda nk'imvange, nimugoroba bakuzanire amashuka nyine uryame noneho uruhuke. Iryo sezerano murimenye.